Yes, reka tugusuhuze, twifurize ibihe byiza wowe udukurikira umunsi ku wundi ku rubuga rwacu kandi rwanyu rwa Today TV Updates n'amakuru agezweho muri uyu mugoroba. Turi tariki 11 z'ukwezi kwa mbere 2026. Niba usanzwe udukurikira ariko ukaba utarakora subscribe, kora subscribe kugira ngo amakuru utegura umunsi ku wundi ujye uyabona uri uwa mbere. Tutagutindire, tugufitiye amakuru menshi cyane, ariko tugiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zitandukanye, harimo inkuru y'umwana w'imyaka 12 w'umuhungu wo mu murenge wa Munyiginya mu karere ka Rwamagana, yagiye kuvoma mu kiyaga cya Muhazi bikarangira arohamyemo agapfa. Si iyo nkuru gusa, turaza kubabwira indi nkuru y'umwana mutoya w'imyaka 7 wo mu karere ka Nyamasheke. Rero yishe murumuna w'imyaka 3, ariko biravugwa ko atarabigambiriye. Turaje tubigarukeho nabyo mu buryo burambuye. Si iyo nkuru gusa turi bubagarukireho cyangwa turi bugarukireho cyangwa turi bugarukeho, turi bugaruke no ku nkuru ivuga ko mu karere ka Nyamasheke, nk'uko ubona kuri screen zanyu, ni umupasiteri bivugwa ko yiyahuye, ariko nanone abandi bakavuga ko ari impanuka yagize yo mu mazi. Ariko biribazwa ese ko mbere y'uko ajya koga yabanje guhamagara umukozi wo mu rugo wamukoreraga agataha ndetse n'inshuti ze, ababwira ko agiye kujya kwa muganga kubera arwaye malariya, ariko bikarangira agiye koga. Yababwiye ko agiye kwa muganga ariko ari bubanze ku kiyaga cya Muhazi. Ese ni mu kiyaga cya Kivu, mutubabarire. Ese byaba bihuriye no kwiyahura, byaba bihuriye hehe no kuba yakoze impanuka? Byose turifuza kubikugezaho gatanu kuri gatanu, ntujye kure kugira ngo usobanukirwe byinshi ku makuru arimo kugenda avugwa muri uyu mugoroba. Umwana w'imyaka 12 w'umuhungu wo mu murenge wa Munyiginya, ni mu karere ka Rwamagana, yagiye kuvoma mu kiyaga cya Muhazi birangira arohamyemo arapfa. Ibi byabaye kuwa gatandatu tariki 10 Mutarama 2026 mu mudugudu w'Amazinga mu kagari ka Nyarubuye, ni mu murenge wa Munyiginya. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Munyiginya witwa Ruhangaza Brigitte yatangaje ko bariya bana bari babiri bajyanye kuvoma mu kiyaga cya Muhazi birangira umwana umwe aguyemo undi ajya gutabaza. Ati uwo mwana wundi bari bari kumwe rero niwe wagiye gutabaza ku bufatanye na polisi ikorera mu mazi, twakuyemo umurambo. Rero ababyeyi be bahita bafata umwanzuro wo kujya kumushyingura. Turasaba ababyeyi kubuza abana babo kujya muri Muhazi kuko amazi bayafite hafi yabo, rero kujyayo ni ukwikururira ibyago kandi natwe turongera umutekano waho. Ikiyaga cya Muhazi ni kimwe mu bikunze gupfiramo abantu, yaba abagerageza kwiyahura ndetse n'abagwamo kubw'impanuka. Ubuyobozi bw'akarere ka Rwamagana buherutse kubwira ikinyamakuru Igihe dukesha inkuru ko nta muntu wemerewe kogera kuri kiriya kiyaga, cyane cyane abaturage bahaturiye babikora uko biboneye, ngo kuko abenshi bibaviramo urupfu. Ikiyaga cya Muhazi gikora ku karere ka Rwamagana, Kayonza, Gatsibo, Gasabo ndetse na Gicumbi. Umwana w'imyaka 7 wo mu karere ka Nyamasheke yishe murumuna we w'imyaka 3 atabigambiriye. Byabereye mu mudugudu w'Akabere, akagari ka Shangi, umurenge wa Shangi, tariki 10 Mutarama 2026 7:35, nibwo aba bana bombi bakuye isuka mu rugo bagiye gucukura ifuku. Ubwo uyu mwana w'imyaka 7 yari arimo gucukura, yamanuye isuka atarebye ko murumuna we yashyizeho umutwe aramutema. Akimara kuba, umwana yahise ahamagara ababyeyi avuga ko uko bigenze, ababyeyi bihutana umwana ku bitaro, gusa byageze mu nzira abapfiraho cyangwa se yitaba Imana. Rero bari bamujyanye ku bitaro bya Bushenge. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Shangi witwa Habimana Innocent yihanganishije umuryango w'uyu mwana, avuga ko mu mategeko uyu mwana atanakurikiranwa. Ati ubutumwa bwa mbere ni ukwihanganisha umuryango w'uriya mwana, turanasaba ababyeyi ko bajya bagenzura buri kanya bakamenya ibyo abana babo bahugiyemo, bakanababuza gukoresha ibikoresho bishobora guteza impanuka. Naho ku yindi nkuru twifuza kubagezaho mu buryo bwihutirwa, ni inkuru ivuga ko Iradukunda Elie wo mu karere ka Nyamasheke wari usanzwe ari umupasiteri mu itorero rya MRR Conference ya Kigali, yasanzwe yapfuye arohamye mu kiyaga cya Kivu ubwo yari yagiye kogeramo nta muntu bari kumwe. Byabereye mu mudugudu wa Muhavu n'akagari ka Mubuga, umurenge wa Gihombo, mu karere ka Nyamasheke, saa 3 za mu gitondo tariki 7 Mutarama 2026, nibwo uyu muvugabutumwa wari umaze iminsi arwaye malariya yazindutse ahamagara kuri telefone umukozi we wo mu rugo wakoraga ataha n'abo basanzwe bakorana, ababwira ko agiye kujya mu bitaro kwivuza ariko ari bubanze kunyura ku kiyaga cya Kivu koga. 5 z'amanywa umuturanyi yavuze ko yagiye koga nawe kuri iki kiyaga, ahabona imyenda ariko ntiyahabona nyirayo, ahamagara abaturage bamufasha kumushaka, baza kubona uyu mupasiteri aho yari yahagamye mu mabuye mu ndiba y'ikiyaga. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gihombo witwa Niyitegeka Jerome yatangarije ikinyamakuru Igihe dukesha inkuru ko igenzura bakoze ryagaragaje ko ari impanuka, ntawamwishe. Ati nubwo aba ari impanuka cyangwa se yaba ari impanuka, ariko ntihabura gukorwa iperereza. Bikimenyekana rero RIB yahise itangira iperereza, umurambo woherezwa ku bitaro bya Kibogora gukorerwa isuzuma. Gitifu Niyitegeka yavuze ko bahise banakorana inama n'abaturage, babaha ubutumwa bwo kwirinda koga batambaye jire y'ubutabazi, ndetse banabagira inama y'uko igihe bagiye koga bajya bagenda hari itsinda, kuko nubwo umuntu yaba azi koga anambaye ijire ashobora kugera hagati umubiri we ukananirwa.